Yes, tubahaye ikaze muri kino gice cya kabiri aho tujye kureba Pi ndetse na Pi Network cyari cyo tunareba impamvu ni ukubera icyo abantu tumininga Pi. Iki ni ikiganiro kitari bugufata umwanya munini, fata akanya kawe ucyumve neza urebe ibi bintu bitatu. Tujye kureba Pi, Pi Network ndetse kubera icyo abantu tumininga Pi. Ariko ibi ngibi turaza kubigeraho tubanje kureba mbere na mbere amafaranga ni iki ndetse n'uwuhe mumaro wo kugira amafaranga, kugira ngo tuze kubihuza naha kuri Pi Network. Hanyuma nitubirangiza turaza kureba amoko y'amafaranga, turibe gutandukanya fiat money ndetse na cryptocurrency. Ibyo ngibyo biraza kuba bihagije, ariko nanone turaza guhita twongeraho na bitcoin, nayo turebeho ibyayo kugira ngo ize kudufasha guhita itujyana kuri Pi neza, tuyinjiremo neza. Ibi bintu biraza kudufasha. N'ubundi muracyari kumwe na Robert muri Staro Technology. Reka dukomeze tureba, duhere kuri icya mbere, tureba amafaranga. Amafaranga tugenekereranyije mu Kinyarwanda twavuga ko ari ikintu gifite agaciro gishobora gukoreshwa hagati y'ugura n'ugurisha. Hari dictionnaire zimwe na zimwe z'Icyongereza zisobanura amafaranga nka item of value between two or more parties used for exchange in goods, exchange of goods or services. Bivuze ngo ni ikintu gifite agaciro gishobora gukoreshwa hagati y'abantu babiri cyangwa se barenga, hagati y'itsinda rimwe cyangwa se amatsinda menshi. Ishobora gukoreshwa mu kugurana ibintu ndetse no kwishyura amaserivisi. Aha ngaha ikintu cy'ingenzi ngira ngo dufatemo n'uko amafaranga ashobora kuba ikintu icyo ari cyose gifite agaciro. Bivuze ngo ikintu cyose gifite agaciro gishobora gufatwa nk'amafaranga, ariko nanone cyemewe ko cyakoreshwa mu kugurana hagati y'ibintu bibiri. Ukishyura icyo kintu bakagira ikindi baguha. Niba wishyuye amafaranga bakaguha ikintu ushaka kugura. Muri make cyangwa duhite tunavuga ko umumaro wo kugira amafaranga ni ukuyakoresha wishyura ibintu cyangwa se serivisi. Icyo kirarangiye. Reka turebe noneho n'ayahe moko y'amafaranga. Amoko y'amafaranga, birashoboka ko waba uzi amoko agiye atandukanye y'amafaranga, ariko muri kino kiganiro tugiye kwita kuri abiri gusa. Turaza kureba fiat currency ndetse na cryptocurrency. Ni amoko abiri tuzi abari nayo duhita dusobanura. Reka duhere kuri fiat currency. Fiat currency mu yandi magambo yitwa paper money. Ni amafaranga agaragara mu buryo bw'impapuro, ariko ashobora no kuba ibiceri nanone, nayo twabara muri fiat money cyangwa se muri rusange reka tuyita amafaranga afatika. Ndetse aba afite amategeko runaka yagenga bitewe n'igihugu wenda surimo, kandi ashobora yemewe ko ashobora gukoreshwa mu kwishyura ibicuruzwa na serivisi. Aha ngaha ingero twatanga twavuga nk'amaneira, tukavuga amadolari, turabizi aho agiye akoreshwa. Nk'amadolari ashobora gukoreshwa muri Amerika se cyangwa no mu bindi bihugu, cyane cyane muri Amerika kuko niho tuzi US dollar. Ashobora na kuba Australian dollar. Ni amadolari agiye akoreshwa ku bihugu bitandukanye. Hari amayero, hari amarandi, hari amarupe, hari amafaranga y'u Rwanda, hari amaneira akoreshwa muri Nigeria, n'ubwoko bugiye butandukanye. Hari amahera mu Burundi, ubwo ni ubwoko bwa mbere twise fiat money. Hanyuma ubwoko bwa kabiri ni ubwo twise cryptocurrency. Mu yandi magambo cryptocurrency uzasanga yitwa digital cyangwa se virtual money. Ubu ni ubwoko bw'amafaranga bushobora kuboneka gusa muri computer form, mu buryo bwa computer, muri make budafatika. Ntashobora kubonwa, ntashobora no gufatwa. Bivuze ngo akoreshwa kuri mu ikoranabuhanga gusa se muri telefone cyangwa se muri computer gusa. Mu buryo bugaragara ntayabaho, ndetse n'uburyo bwo kuyafata ntibubaho, nubwo kandi akoreshwa nk'amafaranga. Cryptocurrency kandi nanone ni amafaranga afatwa nka next evolution of money. Nkuko tuzi ko mbere hari ikiganiro twakoze gisobanura cryptocurrency neza kisobanura, kivuga uburyo amafaranga yagiye abaho guhera kuri barter trade, aho twakoreshaga mu kugurana ikintu n'ikindi. Hazaho ibikoroto, hazaho ibiceri, hazaho inote, haza gukoresha ikarita, haza gukora transfer ku mabanki cyangwa mu yandi ma application. Ibyo byose tugeraho tuzagera kuri bitcoin, kuri cryptocurrency nka evolution of money, nk'uburyo bwo gukomeza kuvugurura ikoreshwa ry'amafaranga. Bivuze ngo ni uburyo bw'amafaranga bwitezwe ko buzakoreshwa cyane cyangwa buzaganza
mu gihe kiri imbere kandi kitari kera. Aha ingero twatanga kuri cryptocurrency, turaza kuhasanga Bitcoin nk'iri yoboye n'ubundi, haze Ethereum ikurikira, haze Litecoin, Shiba Inu, USDT, BNB, Dogecoin, Solana, Pi nayo ushobora kuyishyiramo nubwo itari yaba launched, n'izindi. Ayo yose ni amoko ya ma cryptocurrency. Hanyuma bwa kane, reka tuze tureba Bitcoin tuyisobanukirwa. Nk'ifaranga rya cryptocurrency twireferaho nk'iryabayeho mbere riyoboye isi. Bitcoin navuga ko ariryo faranga rya mbere ryabayeho rigasaksidinga cyane ndetse rikamenyekana. Ariyo mpamvu uzasanga hamwe bayita nka mama w'ama cryptocurrency cyangwa se umwami wa cryptocurrency. Bitcoin ubusanzwe bayikreye muri 2008 ariko bayilaunchinga muri 2010. Iyo niyo mpamvu byafashe imyaka ibiri kugira ngo bayilaunchinge. Reka turebe kubera iki byafashe imyaka ibiri kugira ngo bayilaunchinge. Urumva batangiye kuyubaka 2008 ariko bayilaunchinga 2010. Kubera iki byatwaye iyo myaka ibiri? Impamvu nta yindi ni uko mu busanzwe cyangwa mu ntangiriro yo gukora yo kubaka blockchain network, buri cryptocurrency yose iri independent cyangwa se yigenga igomba kubanza kunyura mu ma stages, mu ma phases agiye atandukanye, kuva kuri phase ya mbere, ya kabiri, ya gatatu, ngira ngo tugenda tubibona cyangwa twagiye tubivugaho kuri roadmap yayo. Bagenda bagaragaza phase ya mbere hakozwe ibi, phase ya kabiri hakorwa ibi. Ibi byose rero kuri cryptocurrency zigenga, ubwo ni zitari NFT cyangwa se amatokens, ubwo ni kuri crypto zigira blockchain network zazo, zigomba kubanza guca muri izo phases mbere yuko ziba launched ku bantu muri rusange kugira ngo zicuruzwe ndetse n'abaziholdinga bitewe n'impamvu runaka. Mu busanzwe bifata imyaka bitewe bigenda bifata imyaka itandukanye bitewe n'uburyo iyo coin bari kuyidevelopa cyangwa se bitewe n'intumbero y'iyo coin. Aha ni igihe uzasanga bifata nk'imyaka itanu cyangwa se inarenga kugira ngo ibimaze kuba developed, ibimaze kubakika ku buryo iri tayari neza kuba yakoreshwa muri community. Ikintu cya mbere cyiza cyo kuba wagira cryptocurrency, icya mbere ni uko uko izamuka, uko igenda ikoreshwa cyane, agaciro kayo kagenda kazamuka uko abantu benshi bagenda bayizamo. Kuko ngo kwenda se pa ishobora kuba ifite abantu benshi bayimininga, niko n'agaciro kayo kazamuka byihuse. Aha ngaha tuvuze kuri utilities cyangwa ku bantu bayikoresha, nshatse kuvuga ko aha ngaha ndashaka kuvuga kuba yabaye traded cyangwa yacurujwe se, kuba yacurujwe cyangwa se uko demand yayo igenda izamuka. Reka dufatire urugero nko kuri Bitcoin, ubwo yabaga launched muri 2010 yabaye launched ifite agaciro kari hasi hafi ya ntako, ari amasenti makeya cyane. Twibuka ko amasenti ni agaciro gatoya kama Bitcoins. Yabaye launched ifite valeri ntoya iri munsi y'idolari, twibuka ko yari nka 0.01 by'idolari. Ariko turebye aho igeze ubu ngubu, igeze mu 2021 by'idolari, mu gihe cyashize igeze no kugera ku 71 by'idolari. Aha ngaho ubu uko ihagaze 2021 cy'idolari mu mafaranga y'u Rwanda agera muri 21 million z'amafaranga y'u Rwanda. Iyo niyo mpamvu ya mbere cyangwa niyo nyungu ya mbere yo kuba ufite cryptocurrency. Kubw'iyi mpamvu abantu benshi bafata cryptocurrency nka investment cyangwa se nk'ahantu ushobora gushora imari ukunguka, bakazigura bakagura izo cryptocurrency kugira ngo mu gihe kiri imbere bazabibungutse kugenda izamuka mu gaciro. Dukomeje, hari uburyo bubiri bwo kuba wabonamo cryptocurrency muri rusange. Uburyo bwa mbere ni ukuzigura, uyiguze n'umuntu cyangwa se ku ma exchanger. Uburyo bwa kabiri ni ugukora mining mu gihe iyo coin ibirimo ku mining, uyikura ku isoko yayo ariyo blockchain network. Nizere ko kugeza ubu hari ubumenyi bw'ibanze umaze kugera kuri cryptocurrency. Byibura hari icyo mashire kumenya ndetse n'impamvu abantu benshi turimo turamininga Pi. Hari n'abavuga ko Pi imeze nka Bitcoin. Hari abungubu bayifashe nka investment, nk'ahantu bashobora gushora, ariko ubungubu ntago ari igihe cyo gushora kubera ko turayifite ku buntu
turimo turazimininga nyine muri ubwo buryo bwa kabiri bwo kubonamo cryptocurrency. Tubonye ku buryo bwa mbere kuzigura, uburyo bwa kabiri no kuzimininga uzikuye ku soko yayo ariyo blockchain network. Pi ifite blockchain yayo turimo turayiminingaho, turimo turayibonera ubuntu. Ngo abantu bafite bayizereyemo ko mu gihe kiri imbere uko agaciro kayo kazagenda kazamuka, hazaba hari ikintu gifatika irimo irabagezaho cyangwa se kubyara ya mafaranga twavugaga ariko mu buryo butari busobanutse neza, ariko ndizera ngo bimaze gusobanukirwa. Tumaze kubona rero ubumenyi bwibanze ku mafaranga ndetse n'icyo amafaranga amaze, tubonye byinshi ku bijyanye na cryptocurrency. Tureba urugero rwa cryptocurrency kuri Bitcoin. Reka none tuze tureba mu gice cya gatatu, turebe twivugire kuri Pi noneho by'umwihariko.